Wa muganga we nibwo yamubwiye ngo umugabo we ntawe bazigera babona kuko ntabwo yapfuye. Umugore yahise amubaza ati ibyo uvuga ni ibiki? Umuganga niko kumuhereza dokima aramubwira ati imyaka ine ishize ubwo wari urwaye bakujyanye kwa muganga, ariko kubera ko inda yawe yavuyemo watangiye kugira ibibazo mu kijyanye n'ubwenge, utangira kugenda wibagirwa cyane ndetse ugakomeza ugenda wishinja amakosa y'ibintu utakoze. Aribwo wagenda gusubiramo ngo naramwishe. Baza umuganga ati se nimba atari byo, nimba ntaramwishe kubera ko abapolisi bavuze ngo babonye amaraso y'umugabo wanjye ku rukuta. Umuganga niko kumusubiza ati ntiwibagirwe ko abapolisi bavuze ko no mu maraso babonye harimo amaraso yawe. Umugabo wawe rero yagushyizeho icyaha kugira ngo bigaragare ko wamwishe kandi atari byo, kurekeraho kwishinja icyaha. Akomeza amubwira ati kubera ko umugabo we yari abonye ko utangiye guta umutwe, yahise ahitamo kuba yakigira nk'aho yabuze nawe ugatangira gutekereza ko wamwishe kubera ko nyine wari umaze guta umutwe kubera ko inda yawe yari ivuyemo. Niho byahereye utangira kwishinja icyaha, ndetse ubwonko bwawe bukarema amashusho atari aya nyayo akugaragaza urimo kwica umugabo wawe, ariko ibyo byose ni ibinyoma. Niko kumusubiza ati nimba uri kuvuga ko mfite ikibazo cyo mu mutwe gituma ndema ibidahari, ese n'umwana wanjye Kobi ntabwo ahari? Umuganga niko kumubwira ati umwana we ni uwa nyawe arahari, gusa uwo mwana wawe ntabwo ari uwawe bya nyabyo, ni uw'umugabo wawe ndetse na ya nshoreke. Umugore afashe ibipapuro abona neza ko DNA zitari ize zidahura na wa mwana, atangira kwibaza ikinyoma yari abayemo ubuzima bwe bwose. Umuganga ahita amubwira ati ndetse ubu tuvugana wa mugore yanshoreke yaje itwara umwana avuga ko ari uwe, ndetse agaragaza ko koko uwo mwana ari uwe. Umugore akibyumva yahise ata umutwe, ahita agenda yirukanka kugira ngo ajye kureba umwana we. Niko guhita ajya kureba ahantu umwana we yari ari, maze ubu bamuhereza igipapuro kigaragaza umuntu wamutwaye. Arebye amazina abona na ya mugore, yibuka ko ari we wamucaga inyuma we n'umugabo. Umugore yahise afata telefone ahamagara polisi, ariko ahita yigarura kuko yibutse ko nta bimenyetso afite, maze ahamagara umugabo we amubaza ahantu umwana we Kodi ari. Umugabo aramusubiza ati umwana ameze neza ari kumwe na nyina hano, ariko aho Kodi yari ari twabonaga ari kurira ahamagara ngo ashaka mama we kuko uwo mugore ntabwo yari amuzi. Umugabo niko kumubwira ati nshaka ko tuvugana nsanga mu rugo. Umugore yagiye yiruka, ageze mu gikoni afata akuma, gusa muri ako kanya umugabo nibwo yahise amukubita ikintu mu mutwe arahwera. Yaje gukanguka aziritse, abari bamuziritse nta bandi yari inshoreke y'umugabo we ndetse n'umugabo we nyirizina. Ubwo batangiye kumukiniraho, umugabo akamubwira ngo umubiri we nta mbaraga ugira. Uwo mukobwa nawe akajya amubwira ati dore no kwita ku mugabo wawe byarakunaniye, none nawe yaragutaye. Niko kubabaza ati se umwana wanjye Kodi ari he? Baramubwira ati uriya mwana ntabwo ari uwawe, ati ikindi warakoze kumuturerera muri iki gihe cyose gishize, wari umeze nk'umuja wacu uturerera umwana. Agahinda karamwisha atangira kurira, batangira no kuzajya bamukubita inshyi. Niko kubabaza ati si byose mwabikoreye iki? Wa mukobwa aramusubiza ngo yashakaga kugumana ubwiza bwe, mbega atiteje ibyo kubyara. Umugabo we niko kumubwira ati umunsi naje ngasanga inda yawe yavuyemo, icyo nakoze nta kindi, naguhaye impano umwana wanjye ndetse n'uyu mukobwa. Kubera ibyari byakubayeho nawe warabyizeye, wizera ko umwana ari uwawe, ariko byose kari agakino twagukinnye. Umugore niko kubaza umugabo ati se amaraso ari ku rukuta yo nayande ko harimo n'ayawe? Umugabo niko kumubwira ati ubwo nagukubitaga ku rukuta wavuye amaraso menshi, kugira ngo rero nsibanganye ibimenyetso narahagarutse nikata ikiganza maze masiga amaraso yanjye kugira ngo bigaragare ko koko wanyishe. Ndetse aramubwira ati icyo ashaka ni umutungo, hanyuma akajya kwibanira na ya nshoreke mu buzima bwiza. Akimara kubivuga bahise bacana gaze iri mu nzu, bamusiga mu nzu barigendera. Ubwo umukobwa nawe yatangiye kurwana, hafa ku ntebe bari bamuziritse atangira gukabakaba telefone kuyigeraho byanze. Bandi bageze hanze batangira kwishima bavuga ko bamurangije, mbega bagiye kubaho ubuzima bwiza n'amafaranga. Gusa muri ako kanya polisi yayisize. Bakibibona bahita biruka. Yaje gukangukira kwa muganga, wa muganga w'umwitaho amuri iruhande. Niko kumubwira ati ubwo wampamagaraga ntugire ikintu uvuga, nibwo natekereje ko ari ikibazo maze mbwira abapolisi tuzi iwawe. Umugore niko kumubwira ati ibi byose ntabwo ari njye wabikoze, si njye wishe umugabo wanjye kuko ariho ni muzima, ahubwo kubera ko ari babonye ko nagize ikibazo cyo mu mutwe kubera inda yanjye yavuyemo barankoresheje. Ariko nta bimenyetso mfite byo kumushinja kuko n'amakamera yari ari mu rugo yose babanje kuyazimya, nta kintu yafashe. Wa muganga we niko kumubwira ariko ibimenyetso birahari, uracyafite DNA zigaragaza ko uriya mwana atari uwawe. Ati si byo bazabisobanura gute? Ako kanya umupolisi yahise yinjira amubaza kugira ngo amubwire ibintu byose yaba azi ku mugabo we. Niko gutangira kumubwira uburyo kibamukinnye imyaka yose 4 ishize. Undi mupolisi nibwo yinjiye ahita ababwira ko wa mugabo bamufashe yaragiye gutoroka, ariko yanshoreke ntabwo ari bamufashe. Umupolisi nanone niko guhita bereka video ya yindi wa mugore yafashe wa mwana we ubwo yajyaga kuri
rwa rukuta. Umugore ahita ababwira ati nyuma y'uriya rukuta harimo icyumba najya nkoresha amaze n'igihe kinini ntafungura, ntabwo nzi ikintu kibamo. Niko guhita bemeza ko ariho umugabo yari yihishe. Bihuse cyane bahise bajya mu rugo rw'uwo mugore, bafungura cya cyumba basanga kirimo uburiri ndetse rwose harimo n'imyenda n'amafoto y'umwana wabo, bigaragara ko hari umuntu wabagamo. Bahise bamubwira ko n'umugabo we wamufashe, birangije arabasaba ati nshaka kubonana n'umugabo wanjye, aribyo nshaka kumwibariza. Baramwemereye, baragenda bamwinjiza ahantu umugabo we yari yicaye kuri gereza. Ahageze asanga umugabo rwose ari kwisekera nkaho nta kintu bimubwiye. Umugabo ahita amubaza ati se ubu ngubu ko bamfungishije ibimenyetso barabikura he? Umugore niko kumubwira ati ubwo nikubitaga hasi wagize ubwoba usohoka mu cyumba none kamera zaragufashe. Umugabo niko guhita amubwira ati genda urabeshya. Umugore nawe aramusubiza ati dore mbifite kuri flash. Umugabo akibona ubwoba bwaramwishe atangira kumutera imbabazi, aramubwira ati dore ninjye papa wa Kodi, rwose bikorere Kodi, ntabwo nshaka kujya muri gereza. Umugore rwose ubona ko impuhwe zitangiye kuza ariko nawe ahita amukubita urushyi. Arangije aramubwira ati kugira ngo njye nawe tugire ikintu tuvugana ni uko wemera ko Kodi abo wanjye byeruye atari umwana wanyu. Arangije amubaza ahantu yanshoreke ndetse na Kodi baba bari. Umugore yarasohotse ahura na wa muganga wamuvuraga, batangira kugenda kujya gushaka wa mwana. Aho Kodi yari ari na wa mugore we yakomezaga arira avuga ko ashaka nyina, ndetse n'uwo mugore ashaka kumukubita ariko nyina ahita ahagoboka. Akihagera wa mugore yatangiye kumwiryaho amubwira ati se wari uri kumwe n'umugabo imyaka irenze 10 wigeze umukuraho iki? Ati ariko dore njye mfite ikarita iriho amafaranga kandi ndahamya neza ko wowe ntayuzi. Umugore nawe ahita amusubiza ati ibyo byose nibyo uri kwigira, ati kubera ko amakonte yanyu yose n'amakarita yanyu yose babifunze nta mafaranga mwakuraho. Yanshoreke niko kumubwira ati se urimo urantera ubwoba? Ndaramusubiza ati oya, ntabwo niko gutera ubwoba, kandi wibuke yuko njye n'umugabo wanjye turacyari mariye, bivuze ngo ngiye mu rukiko nabarega amafaranga yose wakoresheje ujya muri salo, ujya ahantu hose bagukorera massage, ibyo bakuguriye wabyishyura, ati kandi nakongeraho n'ibindi kugira ngo amafaranga yiyongere. Ati kugira ngo ibyo byose ntabikora nuko ugomba gusinya ko umpaye Kodi akaba abaye umwana wanjye. Yanshoreke ntandi mahitamo yari ifite usibye gusinya ibyo bipapuro. Maze umugore afata ka Kodi bajya ku ruhande. Ka Kodi kararira karamubwira ati mama ndagukunda, naragize ngo sinzongera kukubona ariko ndakubonye. Umugore niko guhita ahobera ka Kodi. Baje kujya mu rukiko, umugabo amushinja ibyaha byinshi, barangije bamukatira kutazigera asohoka muri gereza. Umugore birangira agumanye na ka Kodi ndetse n'imitungo yose arayigumana, abandi bagenda ntacyo bajyanye.